Ikamba ikaze mwe mwese mukomeje kwikena ibigano bya BTN TV y'umwanya tujye kugeza amakuru mu Kinyarwanda uyu munsi ni tariki 9 Werurwe umwaka 2021 turagaruka ku makuru avugwa mu Rwanda ndetse n'amakuru avugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda nitwa Karera Kayura ndi kumwe na Irene Ismail ndetse na Pasi ku buhanga bw'ibyuma mba ikaze muri amakuru yacu dutangira n'aya makuru yacu urukiko rw'ibanze rwa Gasabo kuri uyu wa kabiri kwanzuye ko idamange iryamugwiza Yvonne afungwa iminsi 30 y'agateganyo kubera impamvu zikomeye zituma akekwa ku byaha ashinjwa idamange iryamugwiza Yvonne ashinjwa ibyaha birimo cyo guteza imvururu muri rubanda gukubita no gukomeretsa ku bushake gutesha agaciro ibimenyetso bya genocide no gutanga sheki itazigamiwe uyu mugore yihakana ibyaha byose ashinjwa kuri uyu wa kabiri ubwo umucamanza atangazaga umwanzuro ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo bya idamange iryamugwiza Yvonne yavuze ko hashingiwe ku bimenyetso bitandukanye byagaragajwe mu iburanisha riherutse hashingiwe ku ngingo ziteganywa n'amategeko na video ya idamange nawe ubwe yemeza ko ariye aho humvikana mu magambo yatuma akekwa ibyaha ashinjwa umucamanza yavuze ko hari aho muri video yivugira ko ahamagara buri wese uri mu gihugu guhaguruka bagahura kuri Village Urugwiro bakamagana leta y'u Rwanda kandi ko leta ntayiriho ndetse ko Perezida Kagame yapfuye bityo abanyarwanda bayobowe n'umuzimu urukiko rwatangaje ko ibyaha idamange akekwaho ari ibyaha bikomeye ku buryo hari impungenge ko ariko yakomeza kubikora hifashishijwe imbuga nkoranyambaga rutika ko akomeza gukurikiranwa afunze mu gihe cy'iminsi 30 dukomeza n'aya makuru kandi kuri uyu munsi wo kuwa kabiri tariki 9 buri mwaka 2021 muri gereza ya Marigeragere mu karere ka Nyarugenge hakaba habereye igikorwa cyo gukingira COVID-19 ku mfungwa n'abagororwa harimo na Paul Rusesabagina. Rusesabagina Paul imyaka 36 bakurikiranwe ibyaha bifitanye isano n'iterabwoba mu rukiko ari mu bakuze rero bafungiye muri gereza ya Marigeragere bahawe urukingo rwa COVID-19 mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo muri magereza bakingiwe bose ni 277 mu bagororwa n'ifungwa basaga 1010 bacumbikiwe muri iriya gereza bakingiwe rero hakurikijwe ingano y'imyaka umuntu afite aho bahereye kuba bafite imyaka 30 kujyana hejuru ndetse n'abafite indwara zidakira nk'abafite ibyago byinshi byo kwandura no kuzahazwa n'icyorezo abagororwa bahawe urukingo bavuze ko bishimiye gukingirwa ndetse bahamya ko bibereka ko igihugu kibafite ku mutima n'ubwo bari muri gereza Mucanda Vital Kivumbi w'imyaka 23 yagize ati nishimiye cyane ndetse byarenze no kwishima nyamara kubyumva navuze nti ko ntaho numvise ku mfungwa bikora noneho ndavuga nti Perezida wa Repubulika aradukunda birenze ukwemera agiciro kwaboneka cyahwana n'urukundo hadufiti yavuze ko yahoraga ahangayitse afite ubwoba ko ashobora kwandura coronavirus bitewe n'umubare w'abantu benshi babana ariko akimara kumva inkuru y'uko bagiye gukingirwa ngo ahise yongera gusubiza umutima mu gitereko imfungwa n'abagororwa bafungiye muri gereza ya Nyarugenge y'amageragere bavuga ko kandi batunguwe no kubona bakingirwa mu ba mbere ibintu byaberetse ko igihugu kibazirikana n'ubwo bafunze Nene Beatrice w'imyaka 37 yagize ati naruhawe kandi byashimishije cyane kumva njya mu cyiciro cya mbere cy'abakingirwa kuba leta yaratuzirikanye twebwe imfungwa ni ibintu byadushimishije twese nta kintu kirahinduka mu mubiri wacu amabwiriza aturushaho kuyakurikiza kuko tujya dukurikirana kuri televiziyo ni nk'impano leta iduhaye rwose kumva ko yadutekereza bivuga ko leta iha agaciro abantu bayo n'abari muri gereza Kagabahe Inose w'imyaka 37 yavuze ko byamurenze kubona igihugu cyayibutse mu gihe hari n'abandi batarakingirwa ati ubu ni ubutumwa bwimbitse ko igihugu cyacu cyita ku bakobwa n'abahungu bacyo batitayeho bari nubwo twagonganye n'itegeko ariko kikavuga kiti abantu bari mu ba mbere batekerejweho mbese ntibite ku bantu bamwe ahubwo bite ku bintu bo ku bantu bose mboneyeho gushimira abayobozi b'inzego zose mpereye kuri Perezida wa Repubulika y'u Rwanda naho komiseri mukuru w'igihugu urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa RSS CGP George Rwigamba yavuze ko gukingira abagororwa ari imwe mu nzira nziza yo kubarinda nubwo hatakunze kugaragaza umubare munini muri bo banduye coronavirus ati uru rukingo rufite uburemere bukomeye cyane ko muri gereza guhana intera biraguye nubwo ntabwo twagiye tubona abarwayi ariko kuba habayeho igikorwa cyo gukingirwa na za mpungenge zizagenda zishyira turashima igihugu cyacu cyategereje ko abantu bose bakingirwa harimo n'abo mu magereza Rwigamba kandi yavuze ko nta kidasanzwe cyagaragaye nk'imyumvire yo kwanga gukingirwa cyane ko abagororwa basanzwe bafite amakuru ku rukingo ko no muri gereza babasha gukurikirana ibibera hanze bifashije radio cyangwa se televiziyo gukingira mu magereza bizakomeza n'ahandi cyane ko hateganyijwe ko babasaga 12 magereza batandukanye y'igihugu ari bo zakingirwa misi ya mbere n'abandi bakazagenda bakurikiraho u Rwanda rwatangiye ibikorwa byo gukingira abaturage ikibazo cya COVID-19 nyuma yo kubona inkingo zo mu bwoko bwa AstraZeneca ndetse na Pfizer
zaje mu byiciro bitatu bigiye bitandukanye. Ku wa gatanu werurwa umwaka wa 2021 nibwo ibikorwa byo gukingira hirya no hino mu gihugu byatangiye, ndetse kuri uwo munsi hari hakingiwe abasaga 70,000. Kuva kuri uwo munsi ibikorwa byo gukingira birarimbanyije mu byiciro binyuranye, aho inkingo zisaga 208,000 arizo zimaze gutangwa. Eka dukomereza amakuru yacu mu karere ka Musanze bwo no majyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda. Nyuma yo kugwa mu bishuko bagaterwa inda zitateganyijwe bakiri bato, ni bamwe mu bakobwa b'abangavu bo mu murenge wa Nkotsi mu karere ka Musanze basaba bagenzi babo kuba maso bakirinda bashuka kugira ngo nabo batazagwa nk'umutego nk'uwo baguyemo. Ubundi nari niga mu mwaka wa kano secondaire. Jyewe banenda nkiri umunyeshuri bwo nshikiriza amashuri kubera ibyo ngibyo, kuba naratwaye inda nari ngeze mu wa gatatu. Yari imaze kuyitwara mu wa ine yanyihakanyaragenda. Kuba benshi muri bo baratewe inda n'abanyeshuri bakabyara bakiri bato bigatuma bahagarika amasomo yabo, aha niho aba bana b'abakobwa b'umurenge wa Nkotsi w'akarere ka Musanze bahera bagira inama bagenzi babo b'abakobwa kuba amaso bakirinda kugira ngo nabo batazagwa mu bishuko nk'ibyo baguyemo bikabaviramo guterwa inda zitateganyijwe. Yewe nahuye n'umusore turaganira, ariko ntabwo nakekaga yuko twagera kuri iyo ngingo. Yewe yampaye inzoga ndanywa ndasinda, ariko kubera yuko ntari nsanzwe nk'inzoga yarabimpatiriye ndanywa nasinda, navuga ko ari nk'ihohotera. Impaye inzoga ndanywa ndasinda kugeza aho wankoresha ibyo ashaka, nibuka byabaye. Nyine nkimara gutwara inda nagiye mpura na bagenzi banjye bakampa kato baturiya yatwaye inda y'indaro, ntabwo bishoboka yuko yakongera kuganira natwe, bityo nanjye nkumva yuko ntashobora kuganira nabo nkahora nigunze. Ubundi nari niga mu mwaka wa kano secondaire. Yego. Ubwo nyine nza guhura n'uwanteye inda, duhura nyine anshuka akazangira umugore, ariko birangira nyine bitabaye insanga yarambeshaga umugabo. Ubwo nyine ntabwo yaje kumfasha, nahise mva mu ishuri. Ubwo bigezaho nyine ubwo buzima nyine mbona ni ibintu mbona nyine mbona mu gihe nari ntwite nabonye ari ibintu bigoye cyane, kuko nabonaga ari ubuzima butoroshye. Mvuga ati si umwana nzamwambika iki kisatanyiseho. Ubwo nyine mbaho gutyo najya mbona ikiraka nkagikorera nkabona kugira umwana abona icyo yambara, nanjye wenda mbona isabune n'amavuta n'umwambaro. Nyuma yo kunyura muri ubwo buzima butoroshye kandi bwababereye isomo, aba bana b'abakobwa bahuye n'ibibazo byo guterwa inda bakiri bato baragira inama bagenzi babo yo kwitwararika ndetse no kurinda ibishuko bya bamwe mu basore n'abagabo, kuko ngo abenshi baba bagamije kubicira ubuzima bwabo bw'ejo hazaza. Dore ko iyo bamaze kubatera inda benshi babihakana ndetse bakanabatererana. Gusa nabwira abakobwa bagenzi banjye kuzajya birinda kugwa mu bishuko nk'ibyo ngibyo, nko gusura abahungu cyangwa se kuba baganira birenze. Inama nagira mbere yo kumenya umuntu bakundana, guma kumanza yashishoza uwo ari we, ukirinda n'ibishuko, ukajya yirinda no gutaha nijoro. Nubwo bahuye n'ibibazo byo guterwa inda ndetse no kubyara bakiri bato, baravuga ko batahiranwe n'amateka y'ubuzima banyuzemo, ahubwo ko bafite intumbero yo gukora bagamije kwibeshaho no kurera abana babyaye hanyuma ubuzima bugakomeza. Mfite intumbero yo korora, noneho ingurube zanjye zamara kubyara nkagurisha, nkaba nabasha gusubira ku ishuri nkakuramo minerivari no mu rugo bari kumfasha kwiteza imbere muri ubwo buryo. Intumbero mfite ni ukurera umwana wanjye agakura, yamara gukura nkamushakira imibereho akazabaho neza ntabe nkanjye, mbese nkamwigisha akiga nta kibazo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nkotsi Hanyurwa Bakete Honeste aravuga ko nubwo aba bana b'abakobwa bahuye n'ibibazo byo guterwa inda bakabyara bakiri bato, ngo ubuyobozi bugerageza kubegera bukabaganiriza bufatanyije n'ababyeyi babo, ari nako bubahumuriza, ariko kandi ngo bukanabafasha ku bijyanye n'imibereho yabo ndetse n'iy'abana babyaye. Icyo dukora ni ukujya mu miryango yabo tukabaganiriza, ndetse bamwe tukabatumaho na hano mu nama kugira ngo tuganire nabo turebe uko ubuzima bwabo buhagaze, ndetse haramuka hageze n'inkunga iboneka bakayiterwa kugira ngo nabo bumve ko turi kumwe nabo, ndetse akabaho no kubaganiriza by'umwihariko ku bijyanye no kwita abana baba no kwita ku bana baba barabyaye, kugira ngo bumve ko nta gikuba cyacitse kandi ko turi kumwe nabo igihe ku kindi, kandi igihe batwitabaza cyose duhari kugira ngo dufatanye nabo, dufatanye kurera abo bana ndetse tubafashe nabo mu mibereho yabo ya buri munsi. Ikibazo cy'abana b'abakobwa baterwa inda bakiri bato gikunze kumvikana hirya no hino mu gihugu, n'ubwo inzego z'ubuyobozi zigerageza gukumira, gukurikirana ndetse no guhana ababigiramo uruhare bose.
byumvikana ko ari ikibazo kigomba gukomeza gushyirwamo imbaraga kugira ngo gicike burundu. Nubwo hari aho bivugwa ko bamwe mu bana b'abakobwa nabo batungwa agatoki ko bashobora kuba babigira mu ruhare ruziguye cyangwa se rutaziguye, bikaba bisaba ko hagomba ubukangurambaga ndetse no kwigisha bihoraho bigizwe mu ruhare na buri wese, baba ababyeyi, urubyiruko ndetse n'ubuyobozi. Gasto Nirembere, BTN TV. Tukomeza n'amakuru yacu, reka amakuru yacu tuyakomerezaho masaa tatu z'igitondo. Ni kuri uyu wa kabiri tariki 9 umwaka werurwe umwaka 2021. Umwana w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 3 y'amavuko yakuwe mu kidendezi cy'amazi basanga yamaze gushiramo umwuka. Ibi byabereye mu mudugudu wa Ngenzi, akagari ka Murwa, murenge wa Remera, mu karere ka Musanze. Ubwo ababyeyi b'uwo mwana bari bazindukiye mu murima guhinga, bakamusiga ku rugo kumwe n'umukuru we uri mu kigero cy'imyaka 8. Umunyamabanga nshingwabikorwa murenge wa Remera Twiringiyimana Etoile mu butumwa bugufi yahaye umunyamakuru wa Kigali Today dukesha inkuru yemeje amakuru y'urupfu rw'uwo mwana, avuga ko yaguye mu cyobo gifata amazi. Umwe mu baturage bageze aho ibyo babereye yabwiye Kigali Today ko icyo kidendezi umwana yaguyemo cyacukuye mu rugo rw'abaturanyi ngo kijye kirekamo amazi bakoresha mu kubumba amatafari. Yagize ati ababyeyi b'uwo mwana bazindukiye mu murima bamusiga mu rugo ari kumwe na mukuru we. Sinzi ahantu mukuru yaje kujya, by'akanya gato asiga uwo mwana wenyine, dukeka ko muri uko kwigenzagenza kw'abana bakiri bato aribwo yanyereye akagwa muri icyo kidendezi, dore ko no ku nkengero zacyo hariho urubobi kandi banyiracyo bakaba batarigeze nibura banahazitira. Yongeyeho ati ubwo mwana mukuru yaragarutse yashakishije murumuna we aramubura, hashize akanya aza kumubona muri icyo kidendezi atabaza mu baturanyi abari bakiri mu ngo. Bahurura baje kureba ibyabaye basanga umwana amaze gushiramo umwuka. Ngo guturuka uwo mwana yari yasigaye mu rugo iwabo ugera kuri icyo kidendezi cy'amazi y'imvura harimo intera ya metero nibura 20, gifite ubujyakuzimu bwa metero 1.5, kandi ngo n'ubundi cyarimo amazi ariko ari no mu gihe cy'imvura. Abaturage muri ako gace bavuga ko muri iki gihe cy'imvura nyinshi abantu bakwiye kuba amazi birinda ibishobora guteza impanuka za hato na hato cyane cyane mu bana. Yagize ati akenshi ibyobo nk'ibi nubwo hari ababicukura bakeneye kubikuramo amazi, ariko iyo batigengesereye ngo babizitire cyangwa babitendeho imbaho biteza impanuka nk'izi. Abatuye muri aka gace ni isomo bidusigiye ku buryo n'ahandi twasanga ibyo nk'ibi twajya duhita dutanga amakuru bene byo bakabisura cyangwa se bigaragaye ko bibafitiye runini bakareba uko bajya babibungabunga ariko bidateje impanuka nk'izi ngizi. Dukomeza reka dukomereze mu karere ka Rubavu, aho ubuyobozi bw'aka karere bufatanyije n'inzego z'umutekano bwatwitse bunamena ibiyobyabwenge birimo urumogi n'inzoga zitemewe, bikaba bifite agaciro ka 2,200,000 y'amafaranga y'u Rwanda. Ibiyobyabwenge byangijwe bigizwe n'urumogi ibiro 150,000, inzoga za Simba amashashi 310, Skies amashashi 48, Barsa amashashi 32 ndetse na Kanyanga litiro 40. Ni ibiyobyabwenge byafashwe byinjira mu karere ka Rubavu gahana imbibi n'umujyi wa Goma muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuva mu mwaka wa 2019. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Habyarimana Gilbert avuga ko ibiyobyabwenge byatwitswe n'ibyamenwe byafatanywe abantu 217 ubu barimo gukurikiranwa n'amategeko. Agira ati kumena no gutwika ibiyobyabwenge n'amafaranga aba yangijwe kandi yagombye gukoreshwa mu kwiteza imbere. Abafashwe babyinjiza mu Rwanda barimo gukurikiranwa imbere y'ubutabera, kandi cyane kibahama igihano bazahabwa ntikiri munsi y'imyaka 5 kugera ku gihano cyo gufungwa burundu bitewe n'uburemere bw'icyaha. Umuyobozi avuga ko gucuruza ibiyobyabwenge ari uguhombera igihugu n'umuryango. Ati twahamagaye urubyiruko kugira ngo turuhe ubutumwa ko rudakwiye kwishora mu gukoresha ibiyobyabwenge kubicuruza, kuko bitera igihombo ku gihugu ndetse n'umuryango muri rusange. Nk'ubu ibiyobyabwenge iyo bijya mu baturage bakabikoresha byari kongera amakimbirane, byari guteza ibibazo by'ubujura n'ibindi. Nubwo twabikumiriye bikaba bigiye gutwikwa no kumenwa, aya mafaranga nayo yari gukora ibindi. Eka dufata akanya gato ko kwamamaza abafatanyabikorwa bacu, turagaruka n'amakuru nkavugwa hanze y'u Rwanda. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fer galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharupante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology
bwa buryo bwihariye bukangura imyakura yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma ubiri ugasubira mu buryo ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorera abandi ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma kuri ubuga www.nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga sobanuza kuri 0788 40 92 64 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na rego ishami rya Remera Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe urubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ni habure mu kirungo Asante, kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu butike atandukanye. Ikirungo Asante ni Waruzi kwa watumiza smartphone ya gahebuzo muri Tecno Yes Phone tukayikugeza hiwawe. Hamagara 0788 23 25 utumizi yawe tuyikugeze mu kanya nk'ako guhumbya. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose n'izindi nyinshi tugushyirira amativirisi na application zose hifashishijwe imashini yabugenewe tukanaguha garanti y'amezi 13 uguze wese tumuha interineti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center. Ese waba urimo gushakisha akazi? Nawe waba wararambiwe ubushomeri? Ese uribaza aho wahera ushaka akazi? Dore igisubizo ni Job Invite. Jya kuri interinete wandike www.jobinvite.com. Urahasanga utuzi twinshi cyane tugutegereje, maze nawe ubone amahirwe yo kubona akazi. Muri Job Invite duhuza abakoresha n'abakozi. Wizarira kuko akazi kose kagira itariki ntarengwa yo kugasaba. Igihe cy'amahirwe yawe ni iki? Jya kuri www.jobinvite.com. Kubindi bisobanuro wahamagara 0788 534 6666 cyangwa 0733 391 9068. Job Invite, inzira yizewe iganisha ku iterambere. Guhaha no kugurisha kuri njye ntibikiri ikibazo. Nakoreye mu rugo cyangwa ndi ku kazi, nigira ku rubuga ahupa.net nkahaha nkanagurisha ibyo nkeneye byose bikangiraho nk'umurabyo aho ndi hose mu gihugu. Ahupa, irizewe kandi irihuta. Ahupa Store, experience speed delivery. Tukomereza amakuru yacu ku makuru avugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC rwiyemeje gutanga $30 million z'amadolari ya Amerika yo gufasha abagezweho n'ingaruka z'ibyaha byahamwe mu myekongo Bosco Ntaganda. Abagezweho ingaruka n'ibyaha byahamwe uwo Ntaganda hoza y'uburinyeshyamba harimo abana bashyizwe mu gisirikare
abafashwe ku ngufu n'abakoreshwaga ibisa no bucakara bushingiye ku gitsina. Abacamanza bavuze ko Bosco ntaganda nta mikoro ahagije afite yo kuba yakwishyurizo ndiki ku giti cye, n'impamvu basabye urukiko gukora mu kigega cyacu cyitwa Trust Fund bagafasha abagizweho ingaruka n'ibyaha Bosco ntaganda yahamijwe. Ntaganda aburanishijwe mu 2019 hamwe n'ibyaha 18 birimo ibyibasiye inyoko muntu n'ibindi byaha by'intambara, ahanishwa igifungo cy'imyaka 30 kubera uruhare yagize mu ntambara ishingiye ku bwoko hitanye abasivili 100. Ni hagati y'umwaka wa 2002 na 2023 abandi ibihumbi byinshi bava mu byabo kubera iyo mirwano. Mu itangazo ryasohowe n'urukiko rwa ICC rwatanze ayo mafaranga, bagaragaje ko bagomba guhabwa iyo mpuzamarira ariko abagizweho n'ingaruka intambara z'inyeshyamba zari zibona ntaganda Bosco mu buryo buziguye n'ubutaziguye. Ni ukuvuga abashyizwe mu gisirikare ari abana bafashwe ku ngufu, abakoreshejwe ubucakara bushingiye ku gitsina, ndetse n'abana bavutse biturutse muri uko gufatwa ku ngufu no gukoreshwa ubucakara bushingiye ku gitsina. Umwe mu bacamanza b'urukiko rwa ICC yitwa Chang Ho Cheng yagize ati: kuko ntaganda atashoboraga kwishyura, urukiko rwasabye ikigega Trust Fund cy'urwo rukiko kugira icyo bakora mu rwego rwo guhinda ishyi abagizweho n'ingaruka n'ibyaha Bosco ntaganda hamijwe, ariko n'amafaranga ajya muri icyo kigega hagakomeza gukusanywa. Mwaka 2020 icyo kigega ubundi ngo gikura amafaranga mu bwitange bw'abakorerabushake, cyari gifite miliyoni 18 z'amayero ni miliyoni 21 z'amadolari ya Amerika, kandi igice kinini cy'ayo mafaranga ngo cyari kigenewe gukoreshwa mu zindi manzi. Icyakora urukiko rwavuze ko ntaganda adakuburyozwe icyo bita remain liable, kandi ko ruzakomeza kugenzura niba nta mitungo ntaganda yaba afite itaragaragaye, ndetse ngo ruzakomeza kugenzura uko ahagaze mu bijyanye n'ubukungu. Dusoreze mu gihugu cya Estonia, aho igihugu cya Estonia cyatangaje ko kigiye gusubizaho gahunda ya guma mu rugo nyuma y'aho ubwandu bwa COVID-19 bukomeje gutumbagira. Minisitiri w'intebe Kaja Kallas ni we wabitangaje ati: imibare ikomeje kuzamuka ku buryo bukomeye, ndetse birashoboka ko ubwoko bushya bwa COVID-19 aribwo bwaba bwageze mu gihugu cyacu. Guhera ku munsi wo kuwa kane ubwo n'ejo bundi, amashuri, amaduka, amaresitora, utubari ndetse na za kafe bigomba kuba byose byafunze, keretse ngo batanga serivisi za ngombwa. Iyi gahunda ikaba igomba kugeza hagati mu kwezi kwa gatanu. Magingo ya Estonia ifite abantu 77,491 banduye COVID-19, mu gihe abantu 339 indwara yabahitanye. Masaha 28 gusa ashize hakaba handuye abagera ku 199,000. Iki gihugu mu byumweru byashize yari cyaririnze gufunga ibikorwa byacyo, ahubwo bakomeza gukurikiza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Abantu 140,000 ni bamaze gufata doze ya mbere muri gahunda yo gukingirwa COVID-19. Abangaba bangana n'10% by'abaturage batuye iki gihugu. Aya yari amakuru ariko ari n'andi ku isaha y'3 n'amakuru muza kugizwa na Iradukunda Eliane. Mukomeze munongerwe n'ibiganiro BTN TV ikomeje kubategura munakurikiza amabwiriza duhabwa n'inzego z'ubuzima. Ndakeka ba mbere bamaze kugera mu rugo kugira ngo dukurikize amasaha yo kuba twageze mu rugo ku isaha y'2. Mugire ibihe byiza. Nitwa Karera Kayihura, nari ndi kumwe na Irene Ismaila.